tuganira igihe cyose tuvugana rero ubwo sinzi niba yaramwitaga nyina kuburira ni ibiki nuko nibwo yaturetse rero amubwira ati icyakubwira ko wari njyewe mama wawe usuzugura nari imeze gutyo nkurusha n'ubwiza nkaba narabaye gutya ngira ngo udapfa ngira ngo udashya ngira ngo wowe uzabe mwiza nka kwitangira ariko ureba aho ungejeje umwana aramusobanuza neza afata umwanya aramusobanuza ati subu nuko wasaga aramubwira byose uko byagenze ati abantu bajyaga babimbwira simbyemere nkabona uteye isoni kukwereka abantu kuri mama nuko arabimusobanurira cyo koza umwana aragaruka ubwuzu buraza aravuga ati ko kuri mama ndabyemeye niba warigeze gusa gutya ko kuri mama ndabona tunasa nuko ngayo nguko turi kubikomere umwana atera umubyeyi mutekereze uwo mubyeyi igikomere yari afite igihe umwana yamubwiraga ati mbona udakwiriye no kuba n'umukozi wo mu rugo mbona udakwiriye no kuba umuhinzi w'iwacu mbona udakwiriye abona kwitwa nyina kuba yavuga ko ari nyina mu bantu biteye isoni umubyeyi akibuka urugendo yakoze kugira ngo arokore umwana we iyo nzira yanyuzemo ububabare yagize mwumva nawe umuntu wasigaye ameze gutyo yagize n'igihe kirekire cyo kurwara nk'umuntu wiciraga inshuro n'ubuzima busubira inyuma atabasha guca iyo nshuro kandi arakomeza aritanga umwana arakura bavandimwe umwana akakwitura kuko ihakana mu bantu akakwitura kugutuka akakwitura kukwereka ko ntacyo uri cyo ufite isura adakeneye no kubona atakwifuza ko iba no mu muryango wabo birababaza kandi biteye n'agahinda hari byinshi rero natwe tujya dukora mu buzima bwacu ugasanga wenda umubyeyi wawe uramwihakana uramutererana wenda uyu munsi wageze mu mujyi umeze neza ufite isura nziza ufite amafaranga ariko hehe no gusubiza amaso inyuma utekereze ko kugira ngo ubone ako kazi ari uko wanyuze mu ishuri utekereze ko kugira ngo unyure mu ishuri ari umubyeyi wawe wahabaye ari umubyeyi wawe witanze wiriye akimara kugira ngo wige uyu munsi urumva mu bashyitsi bakwiye kugenda iwawe umubyeyi wawe atarimo kubera ko asa nabi ntiyamenya gukandagira ku makaro ntiyamenya kuryama kuri matora ntiyamenya gukarabira muri dushe amazi amanuka hejuru reka azaguma iyo nzajya amufashiriza iyo atazanteza abanyamujyi ngo yaje ngo ubwire abaturanyi ngo mama yansuye cyangwa papa yansuye hatazagira ubona amuherekeje bavandimwe niyo mpamvu nababwiye ngo ibi ntago bibwirwa umwana waba undi muto ahanini ni natwe bakuru ese mujya musubiza amaso inyuma ngo mubone agaciro k'ababyeyi mu buzima bwanyu turi mu kiganiro kwita ku bana ariko kandi umwana se arekeraho kuba umwana ryari umwana ntajya acuka kuri nyina niyo wagira imyaka 90 ufite nyoko ufite mama wawe ufite imyaka 120 uba ugomba kumwubaha kandi uba uri umwana kuri we uba uri umwana ku mubyeyi wawe tujya dusubiza amaso inyuma ngo turebe agaciro k'ababyeyi bacu mu buzima bwacu ibi ngibi kandi bavandimwe mbabwira tubishoboye na Kristo twamwubaha na Kristo twamuha agaciro twasobanukirwa noneho uwo ari we twamenya neza uwo ari we wabashije kumenya agaciro k'umubyeyi wawe mu buzima bwawe wamenya Kristo uwo ari we mu buzima bwawe ni nayo mpamvu hari benshi bitugora kubyumva ugasanga turifata uko tubonye turikorera ibyo twishakiye ukaba ujya mu misa ku cyumweru ukaba wirirwa mu bantu uvuga uti njyewe ndi umukristo ariko byagira mu bikomeye shitani nayo itambitse akagozi kugasimbuka bikakunanira ati ejo nzaba njya kwicuza ndabona hano ntahasimbuka hari umuntu umwe ugeze kuvuga ngo shitani ngo yadutegeye ahakomeye aho hakomeye niho hanyobeye ngo yadutegeye ahakomeye rega gupfa kuhasimbuka ntabwo biba byoroshye ngo yaragiye areba ibintu bikomeye aba ari byo ategeraho bigatuma rero abantu bamwe bahagera bati reka nzaba nicuza ejo kandi ntuzi niba n'ejo uzahagera impamvu rero ako kajemo bavandimwe twari tukiri kuri urwo rukundo rwitanga rw'umubyeyi witangira umwana we kugeza aho ashya kugeza aho amupfira
hari n'ababyeyi benshi bagiye bapfa bitangiye abana, nuko wenda umwana atabikubwira, ariko hari ababyeyi benshi bapfuye bitangiye abana babo, kavuga ati ngiye nimunyice ariko umwana wanjye mumwihorere, yagira amahirwe wenda akazabaho. Cyangwa se umubyeyi akabona umwana agiye kurohama, akaba yajyamo kumurohora. Hari umubyeyi umwe uherutse gukora impanuka, hari imodoka mwumvishije iherutse gukora impanuka hariya mu makoni ya za Shyorongi, imodoka yose abantu bose barapfa, harokokamo ngo umwana umwe. Umwana yarokowe n'iki? Rwa rukundo rwa kibyeyi rwitanga abavandimwe. Imodoka umumama yabonye ko birangiye, abona iri kugenda akandi areba ahantu bari kujya ari habi, aravuga ati ahantu ntawe uri burokoke, ni nk'Imana yamukoreyemo, afata akana gato yari afite acisha mu idirishya ajugunya ku musozi. Uwo mwana niwe wabayeho, abandi bose barapfa. Uwo mubyeyi ntabwo yitangiye umwana, ubu se ntiyapfuye, ariko umwana ariho. Uwo mwana rero ejo yakura batujye wubaha ababyeyi, ugasanga ntabwo abyumva. Ariko ababyeyi baradukunda abavandimwe. Umubyeyi ni umuntu ukomeye, umubyeyi ni ingenzi mu buzima. Umubyeyi ntago wabona ukuntu umuvuga, ntiwabona uko umugereranya. Ni umuntu ukomeye mu buzima bwacu, kandi ni umuntu w'ingenzi mu buzima bwacu. Nuko rero Kristo yatwitangiye, uyu munsi hakaba hari aho tugera tukamwihakana, kandi yemeye guhara icyubahiro cye, yemera gusiga ubwiza yari yibereyemo mu ijuru, araza amanuka ku isi, ababarana natwe, anyura mu miruho ikabije, anyura mu buribwe bw'iyi si, bw'imiruho y'isi atarabikwiriye, kubera twebwe, kubera rwa rukundo rwitanga. Ariko uyu munsi birashoboka ko hari aho ugera ukamwihakana, ukavuga uti nzaba nicuza ejo, iki cyo rwose sinagihusha, ntabwo iki nagihomba, reka mbanze nkinyuremo, ejo nzajya kwicuza, ejo nzajya mu ntebe ya penitensiya. Ariko bavandimwe, igihe kirageze ngo iyo mikino tuyireke, dukore ibikwiriye kandi tunezeze umucunguzi wacu, kuko yaratwitangiye. Niyo mpamvu rero nababwiye ngo wabashije kumenya agaciro k'umubyeyi wawe, ukareba inzira yose yanyuzemo kugira ngo wowe ube umuntu, kugira ngo ube uri we, wamwubaha, kandi ukamenya n'agaciro Kristo agufitiye, ukamenya n'agaciro ka Kristo mu buzima bwawe. Ibi ngibi tuvuga bijye bidufasha no kumenya kureba urukundo, isoko y'urukundo, kuko isoko y'urukundo ni Kristo witangiye umuntu akanamupfira. Ni bakeya babishobora, ariko navuze ngo nyuma ya Kristo nibura ababyeyi baragerageza. Ababyeyi baragerageza bagakunda umwana, urwo rukundo rwitanga. Bavandimwe rero, uyu munsi wenda nasa nurekerera aha ngaha nkabaha umwanya, nkuko mubimenyereye tujya dusangira ijambo. Hari uwaduhamagara wenda yigaye, ariko buriya dukunda kuvuga tugatunga intoki, ariko ni gakeya twitunga intoki. Wenda nguvuga uti nanjye ntago najyaga mpa agaciro umubyeyi wanjye, ariko guhera uyu munsi niyemeje, yego. Cyangwa se nguvuga uti ibi bintu byambayeho, wenda hari abo nshima bagiye baduha ubuhamya, yego, ariko nk'ibi ngibi kuvuga ngo unakomerekeje umubyeyi wanjye, wenda ngo umuntu avuga ati rwose nanjye narabikoze ntaramenya agaciro k'umubyeyi, cyangwa se ntarasobanukirwa uko byagenze, ariko umubyeyi naramubariye kandi ndamusaba imbabazi. Reka rero bavandimwe mbaho umwanya, ndabona kuri telefone bahageze babyumvishe. Namwe mufite icyo mwavuga kuri iyi nsanganyamatsiko y'uyu munsi, mufite inama mwagira abavandimwe banyura muri ibyo bihe, muri ubwo buzima, mufite inama mwagira abana batabasha kwakira ababyeyi babo, mufite inama mwagira abana bihakana ababyeyi babo, bakomeretsa ababyeyi babo, muri ubwo buryo tumaze kuvuga, nubwo tuzakomeza n'ubundi. Reka mbaho umwanya, hanyuma kandi nishimiye inama n'inyunganizi mugiye kuduha. Radio Mariya Rwanda, Yezu akuzwe. Ikaze mu kiganiro kwita ku bana. Icyo kiganiro maze neza ngikurikira. Yego. Nkumva ukuntu abana bakomeretsa ababyeyi. Nkumva nifuza nk'umwana wanjye ngo aba ari hano yumve ukuntu nanjye yankomerekeje. Yo.
ni ukuri umwana natumye yumva imyaka ine ukuntu yari ameze aho kugira ngo ndebe ukuntu yabaho. ariko ubu yandebye ukuntu iyo arwaye arambwira ngo yaba yagize Imana ngapfa. umwana ariko akubwira akaba ariko ambwira yego ngo yaba yagiraga Imana ngapfa ukazafata isuka ari uko pfuye akaza aza kumpamba. umwana w'umuhungu ariko bihagije ku buryo umuntu usigaye nifuza ni icyampa Nyagasani akamubonekera akagira urumuri nawe rurumurikira akagira Imana imumurikira akajya mu Mana nk'abandi. nk'uwo rero icyadufasha akaba nibura yumva n'iki kiganiro rimwe uzamutumire rimwe ku wa kabiri saa 5 uzamubwira uti rwose umbabarire utega amatwi Radio Mariya. umusore wenda hari icyo yakuramo. Halo? sawa urakoze ugira umunsi mwiza. mama wihangane ni ukuri uyu mubyeyi kandi ni ukuri turakomeza gushimira Radio Mariya kuri uyu mwanya yaduhaye kugira ngo twite ku bana kugira ngo tuganirize abana. turabashimira abayobozi ba Radio Mariya Rwanda. murumva ko mu by'ukuri ibyo tuvuga erega bibaho. abana benshi barakomeretsa ababyeyi, abana benshi ntibacyubaha ababyeyi, ntago babona umwana arabona amaze kuba umusore akumva ko hari ari we wabyigize, akumva ko ari we ubyigejejeho. wamubwira uti umubyeyi ati reka data ntazongere kumbyara, twarabivuze ubushize murabizi, ati ntazongere kumbyara. ubundi iyo namubwiye ngo ambyare iyo njya guhitamo nta nubwo mba narahisemo ko ari we umbyara. nuko ngaba abana b'iki gihe kandi uyu mubyeyi yihangane. murumva ko abaye umwe wo guhamya ko koko bibaho. ariko icyo dusaba Nyagasani ni ukugira ngo abana bacu bahinduke, kugira ngo abana bacu bamumenye, kuko uwamenye Kristo akamenya agaciro afite mu buzima bwe arongera agahindukira akamenya n'agaciro umubyeyi afite mu buzima bwe. reka twakire n'undi. Radio Mariya Rwanda ro kubera muri benshi biraza kugorana. Radio Mariya Rwanda ro. Halo? Radio Mariya Rwanda ro. Halo? mwiriwe neza. Nitwagira Yesu Jean Bosco uri ku Kavumu. Yego Jean Bosco. uwo mubyeyi utambutseho yihangane. nawe rero ndagushimiye. urakoze cyane. uburyo ubashije guhuza ibikomere abana batera ababyeyi babo, kandi nta babyeyi baba batarakoze kugira ngo abana babeho, ukabihuza n'ibikomere twe abakristo gutera Kristo abicunguye. yego bizi ko abantu bakuriye twitekerezaho natwe ubwacu, tubonga abana baratunaniye kandi ntacyo tuba tutarakoze kugira ngo turabeho. ariko se Kristo hari icyo atadukoreye kugira ngo ubwacu tubeho. yego twebwe se tumutera ibikomere bingana iki? twari rwose bihuje rwose ugeze neza cyane. yego urakoze cyane. nawe urakoze. yego arakoze cyane uyu mubyeyi ati kuba uhuje ibikomere dutera ababyeyi bacu n'ibyo dutera Kristo ati biranejeje. kandi rega nta n'ukuntu utabihuza. buriya Yezu Kristo nawe abashije kuza akakwiyereka ukareba ibikomere afite kubera wowe, wagira isoni zo kumureba mu maso. akakwereka ibikomere, inkovu, urura rugendo rwo ku musaraba rwamusigiye, nawe wagira isoni, wakwikebuka ukigaya, ukareba ibikomere umutera buri munsi usubiza mu byo yagize mu kuducungura. buriya bajya bavuga ngo iyo umuntu akoze ikosa cyangwa se ukoze icyaha ubusubiza Yezu ku musaraba. ni nko kongera kuvuga uti ufite ibyo mu biganza, reka noneho ngo utere n'ibyo mu nkokora, reka ngo utere n'ibyo mu maso heye hose, n'ubundi byafite bitamworoheye. afite ibikomere mu gahanga bya cya kizingo cy'amahwa kubera twebwe, afite ibikomere mu rubavu, afite ibikomere mu ntoki zombi, afite ibikomere mu birenge n'ahandi mu mavi. buriya ntiwareba hamwe yagendaga bwa mbere, ubwa kabiri, ubwa gatatu, kubera jyewe, kubera wowe, kubera bariya, kugira ngo aducungure. ariko uyu munsi bushobora kwira umukomerekeje 7 inshuro 7.
byose rero bigaterwa hari no kuba umuntu aba atatekereje ngo umenye agaciro umuntu afite mu buzima bwawe, umenye agaciro k'ibyo yagukoreye, ubundi ubashije kubimenya ntabwo wakongera gusubiza mu nkovu, ubashije kumenya ububabare yanyuzemo kugira ngo agucungure ntabwo wakongera ngo usubize mu bikomere, wongere umukomeretse. Kandi ni nabyo rero dukorera ababyeyi bacu. Buriya ababyeyi, hari umubyeyi umwe yari arimo aganira ariko nyine ukumva birimo n'isomo. Aravuga ati kandi aba bana banjye bazakura bansuzugure. Yari arimo atubwira ati mbazwa inshuro 5, abana banjye bose mbabyara bambazi. Mwumve namwe umubyeyi ubazwe inshuro 5 abyara, ariko akavuga ati nongere mbyare, ntiyite ku cyuma azabagwa, ntiyite ku ngaruka bizamutera n'ibiki. Avuga ati ubu umugongo ntiwareba, nta kindi kintu nabasha kwikorera, ariko abana banjye iyo mbareba numva nishimye. Buriya ababyeyi baradukunda, bagira urukundo rwitanga. Aragutwita atitaye wenda ku ngaruka bishobora kugira. Ntabwo muzi se banatwita inda zikabahitana, ariko umwana wenda agasigara akabaho, ariko ugasanga umwana ntabwo uri kumenya agaciro k'umubyeyi mu buzima bwawe. Arimo avuga ati reba inshuro 5 zose mbazwe, ati kandi abo bana banjye bazakura kuko bajye bansuzugura. Abandi babyeyi baramubwira ati buretse bamare gusore kurebe, dore ko yabyaye n'abahungu, ati buretse baba basore batangire gupoketa, batangire gukora mu mifuka urebe, ati wanavuga. Murumva? Ariko mu by'ukuri birababaje. Ubashije kumenya uko kwitanga, urwo rukundo rwitanga umubyeyi yakugiriye, wamwubaha n'ukuri kandi ukamunezeza ubuzima bwawe bwose. Reka rero dukomeze twakira abandi kuri telefone, tuze no kuri WhatsApp naho ndabona bahageze. Radio Maria Rwanda ro. Radio Maria Rwanda ro. Yezu akuzwe. Teka ryose ni Solange Kacyiru. Yego Solange. Uwo mubyeyi utanze inama nanjye ndamuka. Mvandimwe ntabwo bimukundiye kutubwira. Radio Maria Rwanda ro. Allo. Allo. Yezu akuzwe. Teka ryose. Yego. Ababyeyi badukoreye ibintu by'ibitangaza. Hari n'akandi gatekerezo gaheruka kuba mu minsi ishize. Hari indege iheruka kugwa. Abantu bose barashira. Yego. Ariko mama sinzi ukuntu niba ari Roho Mutagatifu yabimubwiye, afashe biriya bambara kugira ngo babe soviye baguye mu mazi. Yego. Umubyeyi afunga umwana we, arangije agira gutya ajugunya mu nyanja, ku buryo ako kana kararembanye hejuru y'amazi kabasozi. Urumva ko ari ubutwari budasanzwe. Umubyeyi we arigendera, ariko umubyeyi yaravuze ati aho kugira ngo dupfe twese nibura akana kabeho. Yego. Ni rwa rukundo rwitanga, kandi urakoze cyane. Yego, urakoze. Ababyeyi barabyumva rwose. Murakoze kuko muri kubyumva. Urukundo rwitanga, uretse Kristo warugize, nyuma ye ni umubyeyi wenyine ushobora kurugira. Burya abandi ntibazakubeshye. Nyuma ya Kristo ni umubyeyi ushobora kugira urukundo rwitanga. Iyo usuzugura umubyeyi rero, buriya hari n'igihe umwana agira gutya akigira nabi, umubyeyi akamubwira ati nyamuneka waretse ko mbona uri kujya habi, waretse, wabaye uretse, wakwitonze, wahanyuze ahangaha. Ati wowe mama urashaje, nta nubwo uzi ibigezweho, nta nubwo uzi iterambere, wowe aho tugeze uracyari muri analogue, turi muri digitali. Abana b'iki gihe nyine murabizi ukuntu baba batubwira. Nyamara umubyeyi aba afite rwa rukundo rwitanga, akavuga ati umwana ibintu ari kujyamo ntabwo abizi, ejo bizamugiraho ingaruka mbi. Yakakubwira ntiwumve ngo uri muri digitali, ngo uri mu iterambere, nyamara ejo ingaruka zaba ukagaruka hehe? Ku mubyeyi. Wenda wa wundi wagushukaga wagendaga wirukira, akujugunya nk'uko uzi umuntu afata ibyatsi akabipfunyapfunya akajugunya hariya. Warangiza ukagaruka hehe? Ku mubyeyi.
mujya mubibona buriya abakobwa barabyumva cyane, murabyumva cyane. Hari inshuro nyinshi ujya kugenda umbyaka ko ati nyamuneka waretse ibyo bintu urimo ko mbona bitari byiza, iyo nzira uri kuganamo ko atari nziza, wabaye witonze waretse. Ugasanga umwana ari muri bya bintu ati uhura nashaje nta nubwo uzi ibigezweho, nibyo byari ibya kera mu gihe cyanyu, abubu tugomba kubaho gutya. Ejo bikagenda nabi, ugasanga ibyo wiringiye bibaye nko kwegama ku kintu kidafatika. Wamara kwitura hasi rero ukongera ukagaruka ku mubyeyi, ukibuka ko umubyeyi yaguhannye, ko yakugiriye inama, aribyo bisohoza wa mugani uvuga ngo umuhana avayo ntumuhana ajyayo. Ariko mbabwire nimwumvire ababyeyi, ababyeyi baradukunda. Buriya umubyeyi ntabwo yagushukerega kuko aragukunda. Umuntu ugukunda ntabwo yagushuka, ntabwo yagushuka. Burya n'umuntu uzagushuka uzamenye ko atagukunda. Umubyeyi rero kubera urukundo aba afite rw'umwana we ntabwo yagushuka. Burya kubujije ikintu wakagombye no kucyumvira. Nuko reka rero umuvandimwe wohereje ubutumwa nubwo ari burebure, ariko ndabona bwatugirira akamaro muri iki kiganiro. Murihangana tubunyuremo. Umuvandimwe aragira ati ese waba uzi agaciro ka mama wawe, yaba ariho cyangwa atakiriho? Ati niwe muntu uhora asenga ngo azagutange gupfa. Mwabyumvishe? Aba yifuza kurama, akavuga ati wenda njye nzapfa ariko umwana wanjye azarame. Niwe muntu wenyine utakugirira ishyari iyo uteye imbere. Umubyeyi yifuza kutera imbere. Niwe muntu wenyine bitakunda ko abaho atavuye amaraso, bitakunda ko ubaho atavuye amaraso. Rwa rukundo rwitanga, mujye mubyumva muri ubwo buryo. Niwe muntu wenyine uzabona hafi yawe abandi bagutaye. Nari maze kubivuga. Igihe abo wiringiye ko bagukunda bakujugunye, igihe utereranwe n'inshuti n'abavandimwe, umubyeyi uzamubona. Waba wacumuye utacumuye uzamubona. Niyo mpamvu urukundo rwe narushyize rukurikira urwa Kristo, kuko Kristo no mu makuba bari hafi. Abategereje ko ugaruka gusa ngo akwereke. Ntabwo ajya akwinuba, ntajya guheba, kugeza ku ndunduro abagutegeye ibiganza avuga ati wagarutse gatoya kuko ukareba ukuntu nkuvana aho hantu. N'umubyeyi rero ati niwe uzabona hafi yawe igihe abandi bagutereranye bagutaye. Niwe wenyine waruhije cyane ntagute akakugumana kandi wamuruhije. Niwe wenyine warijijwe n'umubabaro mbere yuko ubaho. Niwe muntu wenyine waguhaye byinshi utamusubiza ntazanabikwishyuza. Mwabyumvishe? Yaguhaye byinshi ntiwabasha kubimusubiza kandi ntazanabikwishyuza. Niwe muntu wenyine uzi intege nke zawe na nyinshi mu buzima. Yego, azi aho ugira intege nke, azi aho ugira intege nyinshi mu buzima bwawe. Niwe muntu wenyine wemera gusonza kugira ngo uhage. Umubyeyi se yagucura? Burya ntibyanagera mu ndabona umwana ashonje. Ninde wundi se wabigukorera? Niwe muntu wenyine amarira n'agahinda byawe ari nk'inkota imusogota ku mutima. Kurira kwawe biramubabaza. Niwe muntu wenyine ukwitaho akavuga neza niyo waba uri ruharwa. Niyo waba wakoze ibyaha nabivugaga mu kanya, we ntabwo akugera imbere avuga n'abahubwo niyo yaba bibona koko ko wakosheje, ariko azi imbere yawe avuga neza. Niwe muntu wenyine wakurikiranye ubuzima bwawe neza nta gihembo akorera. Murabyumva bavandimwe? Nta gihembo. Yaba nibura twabahembaga kububaha birabahagije. Niwe muntu wenyine uzakomeza kukubona nk'umwana we mu maso ye. Ntazaguheba, ntazigera kwinuba ngo agusibe mu mutima wavuge ngo uyu ndamusibye. Azahora agukunda nk'umwana we. Niwe muntu kandi nuramuka umubuze aribwo uzamenya icyo yari akumariye. Yabindi bavuga ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu.
nabura nibwo uzamenya icyo yari akumariye. Ariko ngenda bifuriza kukimenya bakiriho. Buriya abavandimwe tujya ku kiriyo cy'umuntu yapfuye ugatangira bangu rwose urabona ngo yanyitayeho ngo yankundaga amarira atemba, nyamara igihe yari ariho waramujujubije nta n'akanya wigeze umuha nibura ngo yishimire ibyo yagukoreye ngo umubwire uti warakoze mu buzima bwanjye, ukajya kubivuga ari uko adahari. Bavandimwe, umuvandimwe aravuga ati niwe muntu nuramuka umubuze uzahita umenya agaciro yari afite mu buzima bwawe, ukamenya icyo yari akumariye. Ati inshuti zanjye, niba ugifite amahirwe yo kumugira, gerageza umuhe umunezero akiriho. Yego, wibuke ko mu kumubabaza ari ikosa rikomeye imbere y'Imana. Erega burya iyo ageze aho akuvuma, n'amarembo y'ijuru kuyinjiramo ntibyakunda. Arakoze cyane umubyeyi. Niba ari umubyeyi, niba ari umujene, ariko urakoze cyane kuri ubu butumwa bwiza. Ngira ngo nabwo bwunganiye iki kiganiro kandi hari icyo budusigiye. Ndabona rero ubutumwa bwabaye bwinshi kandi iminota yacu nayo irarangiye. Tubigenze gute? Radio Mariya Rwanda, alo? Alo? Yesu akuzwe. Reka ryose. Yego, tuvuge mu ncamake dusoza. Nanjye nitwa Nirere. Yego. Paruwasi Muhoro. Yego. Natwe hari umwana tuzi wateye nyina igikomere, yamusanze mu rugo aramukubita akamuciraho. Yego. Mubyo bisanga ari gutaka ngo mu rubyiruko ruzagende rumuvuganire, kuko agenda yasangaga ngo akamwaka n'amafaranga ye yaba afite ku mufuka akayamutwara. None nk'abana nk'abo ngabo basura ababyeyi babo igikomere, twabasaba bajye bihangana. Umubyeyi wese wari umubyeyi kandi ukamwakira ukwawe. Murakoze. Urakoze cyane muvandi. Yego, reka dushimire na mama Arsene. Arakoze cyane umuvandimwe. Mama Arsene nawe yari yatwoherereje buriya butumwa tumaze gusoma haruguru. Reka tumushimire. Yego, twagasomye aka kantu ndumva ntaho bitandukaniye na biriya tumaze gusoma. Reka rero tumushimire mu Arsene, nawe n'umukunzi wacu muri iki kiganiro, kandi ubutumwa n'ukuri buradufasha. Undi muvandimwe yagize ati mwaramutse neza, ati murakoze cyane kuri iki kiganiro mwaduhaye. Ati umubyeyi ni umuntu tutabona icyo tumwitura. Ati duhumurije ababyeyi bose baterwa intimba n'abo bibarutse, binkoze ku mutima. Ati kubaha umubyeyi ni ingenzi. Ni Domina Paruwasi Bungwe. Urakoze cyane Domina, Imana nawe iguha umugisha. Bavandimwe rero nshuti bakunze ikiganiro kwita ku bana, munyemerere duse n'abacumbikira ahangaha. Tuzakomeza kandi ndabizi bizadufasha, kandi icyo twifuza nuko byadusiga ahantu heza. Nibura tukazagira ayo mateka, umuntu akazayavuga ati nari mbayeho gutya ariko kubw'ikiganiro kwita ku bana nanjye navuye ahanjye ahangaha. Ubwo buhamya tuzagenda tubwakira kandi buzatunezeza. Murakoze rero abana, tubifurize kubaha ababyeyi banyu. Namwe babyeyi muterwe intimba n'abana banyu, mushavuzwa n'abana banyu, mukomeze kwihangana kandi murebere kuri Kristo. Mujye mujya mu gikari mumubaze muti wowe iyo tukubabaje ubigenza ute, mu gihe nk'iki nanjye mbigenze nte? Kuko Kristo nawe nuko bimeze, duhora tumubabaza agahita yibuka bya byuma yatewe, agahita yibuka ya misumari, afite ukuntu nyine abigenza, afite uko atujera. Nawe ujye wigira mu gikari uvuga uti ko umwana naniye mbigenze nte, ari wowe wabigenza ute? Murebere kuri Kristo bizabafasha.